Ararasa akabikarimenya, ntambwe igira umushumba. Ni mwebwe baravuze ngo ihene yafashe mucumu, ihene yirukanye nyirikabari. Rayon ni wowe dukunda, nta yindi kipe yazakogwa inyuma. Akabi karemenya dushwanyaguze abanzi banungunitse, banyita Papa Gomez, Papa Gikundiro, nkaba nkunda yico ni nziza cyane, niyo y'abagabo. Reka nongere mbabwire, igikona cyazanye abanyamahanga cyabibye, cyabamaze bose, bagiye bahombye, none bafude. Basubiye ku isuka, kabyara umuntu umeze nkanjye. Mwasokoza ubwanwa. Kubera icyubahiro nkugomba. Mu Rwanda ishyaka ni FPR, kiza ni Gatolika, ikipe ni Rayon, cano isano yacu. Okay. Ewa. Rwarutabura. Yes sir. Umeze neza? Ntabwo meze neza, ndacyari mu banzi. Kubera iki? None icya kabiri, Etincelles nayo ifite ibibazo iy'Abanyarwanda. Muri Etincelles, mu makipe nanga Marine. Ayo, reka nkushime cyane udukurikirana ku Isano Media Entertainment, nkubwira ni warakoze subscribe. Nawe utarakora subscribe, reka nkutse ko wayikora, ubundi tujye tubana umunsi ku wundi. Nk'uko bisanzwe, njye ndacyarihirwa da Promoter. Abantu benshi ndabona mwatangiye kubyibazaho cyane. Uyu munsi twakiriye imbere ya kamera umugabo w'igikwerere, umugabo umeze neza cyane, umufana wa mbere mu gihugu. Ngira ngo muramuzi mwese mukimubona kuri kamera. Yewe we, ngira ngo mwa Nkorahotoka, uyu mugabo nzaniye arahashaka iki? Bamwita Igisokozo kigwa 500 kandi nakivanye muri Afurika y'Epfo. Arashaka iki? Yarashaka gusokoreza. Urasokoza, njye ndi umwana, uri umwana wanjye se? Ni kubera respect ngiye ngomba kuguha nk'umuntu. Se ntabwo nkugira wafata, urasokoza umuntu udafite ubwanwa wowe. Okay. Okay, dukomeza cyane, reka nsuzana dukurikiye bari hirya no hino mu gihugu, bari iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali, nsuzi intara yacu ya gatandatu, mbabwira ni mwahe muronke. Agikuramo rineti muhise mumumenye. Reka abe ari we meraho atangira ibwira abantu badukurikiye ndetse n'abasuhuza. Yesa akabi karimenya, ntambwe igira umushumba. Ni mwebwe baravuze ngo ihene yafashe mucumu, ihene yirukanye nyirikabari. Rayon ni wowe dukunda, nta yindi kipe yazakogwa inyuma. Akabi karemenya dushwanyaguze abanzi banungunitse, banyita Papa Gomez, Papa Gikundiro, nkaba nkunda yico ni nziza cyane, niyo y'abagabo. Reka nongere mbabwire, igikona cyazanye abanyamahanga cyabibye, cyabamaze bose, bagiye bahombye, none bafude. Basubiye ku isuka. Sibyo, simbizi, njye nzi guhinga, we ntabwo uzi guhinga. Iyo soya yijyana ahandi wasanga ufana APR. Ubwe Rujugiro Inde? ngo yazanye ngo bamusuye, yangizana abandi bose. Inde APR? Inde? Sha, n'iyi myenda wambaye ndakwimye wa mugabo we. Njyewe urugamba ni rumwe. Rayon, ikipe twarazwe na ba sogokuruza. Tuzayirwanirira, tuzayirwanirira, haba ku mugoroba arimo aranyigana toko cyangwa se ijoro ryose nare. Umva, uri umugambanyi, ndakwiyamye wa mugabo. Yewe, vuga amazina yanjye. Ngewe banyita Papa Gomez, Papa Gikundiro, nzakagendana buri wose, mbiga mbiguze cano yacu. Yego, Rwarutabura. Rwa Rutabura. Abenshi ni Ntabwo ni Rwarutabura. Nyamirembe. Nyamirembe. Iyi cano bayita Isano Media Entertainment. Sano Medi, Mama Gomez arimo arayibona. Shima Abanyarwanda bose baje gutera Abanyarwanda inkunga. Bamwe bagusuzugura mu kabari, bakagira gute ku mupira, baje guteza Rayon Sport imbere. Nanjye njanga munungu, ariko mungure ka Skol kamwe. Burya umusinzi avuga neza, navuga amagambo. Reka maheshime Skol yaduhaye ikibuga, kaduha ibintu byose. Abari mu Nzove ndaje mbahasange mubumbye se. Umuje n'umwana utazi kunywa n'itabi, wajya nkanywa n'itabi. Mama we yanywaga ubugoro. Wakanshakiye se ahubwo, banshakire nanjye ubone nkwereke. Ukuntu ufite isura nzima, mama we ataza kunywa itabi yari muzima, ariko icyo tumushimira ni uko ari mu bujiji. Ese mama wanjye ari bwanywa itabi akabyara umuntu umeze nkanjye? Mwasokoza ubwanwa. Kubera icyubahiro nkugomba. Ubu mu Rwanda ishyaka ni FPR. Kiliziya ni gatolika, ikipe ni Rayon, cano isano yacu. Okay. Ewa. Rwarutabura. Yes sir. Umeze neza? Ntabwo meze neza, ndacyari mu banzi. Kubera iki? Abanzi bashaka kuntwara igikombe ngo bazanye abanyamahanga. Abambere babirukanye, bagiye bafude abantu, njye nazanye ibikora nkuta, kandi noneho ikipe asonye ba nyirayo. Ukuntu wagira ngo ufite ubwoba se bw'ikipe? Yasubiye mu None rugo. Ubwo urambaza ubwo njye naranye nawe. Ntabwo waranye nanjye, ariko ndi kumva. Baca umwami mu Kinyarwanda ngo inosho itinya imvura, ikinonko gitinya imvura. Ubwo imvura ninde? Mbaza nawe, nkubaze, ikinonko gitinya imvura. Bamwe baba ya masinde kwa kundi babonye imvura baratinya. Ya mvura niba abayobozi bacu baje, bya binongo bahita babisenyura. Uno mwana wamaye ntazi no gusoma. Yego. Reka tubaze uwo mwicaranye ninde? Ntabwo arivuga. Nawe. Yewe reka manze nivuge. Ndetse se Reka banze yivuge, reka banze yivuge. Wivuze nanjye reka nivuge. Ndavuga mbere nk'umusaza. Reka banze avuge, reka manze nivuge nk'umusaza, kuko n'ubundi naza kumuha ubuki mu igitonore mu bunyobwa, ubundi aze kuza kunsasira. Reka mufashe kano kantu. Aha ntacyo. Uciye mu ijambo ariko uranshavuye. We ntacyo, mwakomeza, nta kibazo. Reka yivuge. Njye nabize amasaka mu rugo, aze kuza anywa ikigage cy'aba Rayon Sport. Ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. Abanyabugogo, yewe mu majyaruguru. Kandi kusekera ntatwara igikombe birambabaje. Ikibazo n'umwana imba aba hanze y'igihugu, no inzara ze zavutsemo. Cyangwa zavuyemo. Simbizi, nawe mubaze mu Kinyarwanda. Wambabariye ko. Wagira ngo ameze Basi reka uziko ameze kumwita. nk'akanyombya utagira amenyo, unywa itabi akanywa na Primus, kandi Ibi ni kandi ibiki? kandi siko yaje. Nyine ibi ni ibiki? Oh, ibyo Ibi ni ni ibigori. ibiki? Ibi ni No, ibigori. no. Ibi ni ibigori. Yemwe nzi guhinga ibigori. Yivuge nk'abagabo, avuge n'inka iwabo boroye. Nanjye reka nivuge umuntu wambaye ikoti. Haguruka turebe umuntu usumba undi. Nahaguruke turebe. Agize ubwo Batora ko muna gusumba. Ntabwo yasumba kuko ni nyuma wamubyaye. Ndagusumba. Ubona njye afite imyaka 60, afite imyaka 15, niyo mpamvu ubona yanyubashye, ntabwo aragira. Turawasi. Ariko mu ndeshyo ndabona gusumba. Sifura yanjye se nubwo tuje guturagurika kugira ngo isano itembe kuri Rayon Sport. Kandi Rwarutabura burya n'umwana we. kugira ngo dutere imbere mu Rwanda, ikintu cya mbere kiba mu Rwanda cya mbere, umutekano, ibyiza, kuvuzwa, mituweli. Wumvishe muzeyi? Wumva icya kabiri? Yego. Muzeyi yavuze ati Yego. Yego gute se? Ndavuga nawe uri ku telefone. Mbwira, mbwira. Muzeyi yavuze ngo bamwe barwaye kanseri, abo bagiye baca amaguru, bagize gute, abajyaga mituweli bakadusubaza. Muzeyi yababwiye ngo ubwo ngo babubage. Tubashimira FPR, dushima abayobozi bacu b'igihugu, dushimira Abanyarwanda bose turwanira igihugu cyacu. Tukongera tukavuga bati: "Mana wagize neza ukaduha Abanyarwanda twese tukaba dutuje tubanye." Haleluya. Nkashimira televiziyo yacu, channel yacu. Isano Media. Muzehe yavuze ngo Sano ya Media, impamvu zanya nkaha. Perezida w'igihugu yavuze ngo urwaye ubwonko bamubage kuri mituweli. Mituweli rusange. Wavuze neza wowe. Tuzagushima, tuzagushima, ibyo wakoze ni byiza. Oh, tora Kagame Paul, ntuzongera kurara ijoro unywa akanyanga, kuko Skol izabana, Skol yacu Kagame Nzaba wacu. iruhande rwawe, oya se kandi. Vuze neza, vuze neza, vuze neza. None yavuze ngo bamwe bagenda barwaye kanseri bakanga kubavura. Impyiko. None kamuvuge nicaye, ndamutse nicaye ubu namusurira. Ikibazo yakutse ameze nk'ibintu. Ntacyo bitwaye, basi byose nabyemeye. Noneho Byose nabyemeye. Muzehe yavuze ngo ufite ubwonko bazamubage, bazamuvura. Wavunitse ukuguru. Ukuguru bazamuvura. Impyiko. Urwaye Ufite impyiko bamuvure. Urwaye Rwaruta umwijima. Njya mu ndege, njye ntabwo ndatoka igihugu, nkunda igihugu cyanjye, niyo mpamvu nabyaye abana banjye. Shimira perezida w'igihugu, abarwana igihugu, shimira n'isano yanzanye ngaha n'umusaza mukuru Kabarebe n'abarwana igihugu, Imana bakuza. Nshimira na Mubaraka, umuyobozi mukuru w'Ikirenga, n'abaturwanya. Turi maso. Isa na irahari namwe. Irahari. Toka. Turahari. Isano yubahwe. Imbere cyane. Umuyobozi wacu w'igihugu yubahwe. Okay, dukomeza. Ntabwo ndi okay. Ntabwo wantumiye usanze ku muhanda, ariko cyo koze ngo ka Skol. Rayon Sport iwe na Skol. Ntabwo tumeze nk'abandi bagura b'abakinnyi bashaje. B'ibigorogoro. B'ibigorogoro. Bashizemo ubumuntu. Wimvugiramo, sinzi aho uvuye. Wumvishe muzehe? Yego. Yego. Hari ibyo nifuza kumenya. Uramenya gute se uvuye mu rukiko? Rwa Rutabura ni muntu ki? Ndi mu rukiko, ndi umunyarwanda wavukiye mu Rwanda. Nagiye mu bihugu byose, ntabwo naturotse, sinagambana igihugu. Ni umusazi ukunda byeri, ukunda Skol, kandi nkunda igihugu cyanjye, nicyo kintunze. Ntabwo nize, ariko abana banjye nibo bize. Ukaba uri umufana wa Gikundiro? Simbizi, banyitabira rwose. Rayon Sport ni ikipe y'Imana. Ni ukuvuga ngo hari amakipe agiye gusenyuka. Ayahe? Hari amakipe ya kera wavaga mbere y'intambara, ukaze kuri Rayon Sport ukekana akajeto, niyo kipe ikunzwe. Andi makipe ya kera ya fude. Ikipe zigiye gusenyuka ni izihe? Simi nawe uzajye kubariza, uzajye mu bitabo bya leta, uzajye muri za minisiteri. Hanyuma watangiye gufana Rayon Sport ryari? Nkiri mu nda ya mama. Kufite ubwoba se? Wari uyibwiwe n'iki se Rayon Sport? Wowe wari uyizi? Kuba nyihumeka, niyo mpamvu nanjye Oya, wambonye. uri mu nda ya mama wawe Rayon Sport wari uyizi? Nayizi se kuki ari wowe, ari nanjye ninde mukuru? Uri mukuru, ariko ntabwo bivuze ngo Rayon Sport wari uyizi uri mu nda. Yewe. Rayon Sport kwa Rudahigwa, ku mwami muzehe wacu, aho yafatiye batisimu Kiliziya Gatolika i Roma iwacu. Ni ukuvuga ngo Rayon Sport wari uyizi uri mu nda ya mama wawe? Eh, mama wanjye. Ah, ntabwo wari uyizi. Mbese uje kuncuruza ngo ntabwo nari nyizi? Kuki wambonye se? Okay, watangiye kujya ku kibuga ryari? Ku kibuga ryari? Rayon Sport yakinnye. Utaravuka. Nyine muhe mwaka? Ufite imyaka ingahe? Wowe ufite imyaka ingahe kugira ngo ubanze umbaze? Wowe ufite imyaka ingahe kugira ngo ubanze umbaze? Ufite imyaka 50, ndabura imyaka igiye 50. Wowe ukuntu umeze, wowe ufite imyaka 23. Njyewe? We ikintu usa ni amashuri. Yego. Rwarutabura, ufite umugore n'abana bangahe? Wimbaza abana ni umugisha. Mfite abana benshi. Ukagira abagore bangahe? Uzabaze papa kwa Roma. Ukagira abagore bangahe? Abana abagore n'ab'umugabo. Bose. Umugore wabyaye banyitaruje hose. Ni ukuvuga ngo ufite abagore benshi? Simbizi, uzaperereze abo ufite nanjye ufite, reba abo ufite nanjye reba abo ufite. Urimo kumbaza amagambo Oya, n'icyaka cyanakwishe. Nicyo ndi kukubaza. Uzi ko wagira ngo mama yanywaga itabi mwa. Oya, reka tuganire. Rwarutabura, uri umufana wa Rayon Sport? Njye ntabwo ndi umufana. Njye ndi umukunzi. Abafana bamwe bagenda kwa kundi, njye Rayon Sport nayitanye nkanapfa. Bakunda Rayon. Bakunda Rayon nawe ikagukunda, itwereka umukino ushimishije. Wa mutepe wambaye ingofero imeze nk'iy'abajandarume. Yego. Uri umukunzi. Hanyuma wanandukanyiza umukunzi hamwe n'umufana aho batandukanye? Umufana. Umufana ajya mu byishimo agataha. Njyewe nemeye kwitangira Rayon Sport nkapfa, kandi nabanza ngashima abafana ba Rayon Sport bose, nshima na Kenisi wazanye umupira mu Rwanda ameze nka Mourinho. Bigeze kumpemukira, Kenisi arantabariza, namutabaruka n'abafana bose ba Rayon Sport n'abayobozi b'igihugu. Umupira wacu wo mu Rwanda umaze gutera imbere. Dushima iterambere mu Rwanda, perezida wacu w'igihugu yaduhaye amasitade ahantu hose, iterambere. Abagore bagendaga bakajya ku muhanda bagasanga babaye nabi, reba sitade. Njye najya Afurika y'Epfo, njya Zambia, njya mu bihugu byose, ndagaruka. Wumvishe? Wumva wa mwana we? Ntabwo urarenga igihugu. Uno mwana atangiye kumvugira ngo ndahita mbireka. Rwata, ntabwo urarenga igihugu. Ashobora kuba yaragiyeyo agiye gufana. None Agiye gushyigikira. ndajya i Kanombe, njye kwa Museveni. I Burundi buriya Abarundi rero bagiye kwicwa n'inzara, ntabwo navuga iby'Abarundi. Kongo yo bafude. None reka nkubaze, hari ubwo twari mu mukino wa APR na Rayon Sport ushize, Rayon Sport yakiriye APR. Habayeho umwanya w'uko abafana cyangwa se abakunzi b'ikipe, abakunzi bakuru b'ikipe zombi uko ari ebyiri. Batsindana amapenaliti. Reka manze nkwe ka Skol, ujye witonze. Aya mazi mwamaye ni Skol yatumye nziranga. Yego. Bahita ngo iki? Skol. Urumva? Wa mugabo, ba witonze, manze nduke gake. Sawa, komeza. Komeza gahunda zawe. Yego, nari kukubwira ngo habayeho umwanya mu gice cya mbere kirangiye cy'uko abafana bakuru, abakure abafana cyangwa se abakure abakunzi, ari we Rwarutabura ndetse na mugenzi wawe wa APR Rujugiro, muterana amapenaliti ndetse mukaza gutsindira miliyoni. Uretse wapfuye ko yapfuye kera mwajye. Ugiye gutera umupira, wateraga umupira nk'umuntu utariye. Nateye umupira umwe. Atera itatu. Yateye itatu, niwe wabanje gutera. Ndamushimana. Waradusebeje kabisa. Oya, ntabwo namusebye. Waradusebeje. Uriya ni umwana wanjye, yabye umwana wanjye muri batisimu. Ni ukuvuga ngo wanze. Uriya kujya muhemukire yamemukira. Uriya Rujugiro. Kandi ndabanza nkashimira MTN, nkashimira abantu bajya muri MoKash. Ubu tugiye gutura muri Tour du Rwanda, tuzajya muri MoKash turi kumwe na MTN yacu. Ntuzasebese umwana wabyaye, siyo wa mugabo we? Yego. Yego, niba ngo karame. Yego, ndakumva. Buriya Rujugiro ntabwo abana banjye baburara mari cyangwa hari njye nanze gusebya umwana wanjye nareze. Ko Ariko ubabaza abakunzi. Wabaje abakunzi bawe, abakunzi b'ikipe. Waradusebeje. None se nabashebeje? Mwihangane, umuntu yafashe umwana wanjye amujyana kwa padiri Roma, kwa Bibiliya, kwa Yesu Nyirimpuhwe. Nabashebeje gute? Mujye mwihangana nyine, akebo kagiye wamugarura. Kandi uba ntabwo uriya mwana ahari wa Rujugiro. Ni ukuvuga ngo Rujugiro yatsindiye miliyoni, wowe utaha gutyo maramasa, utaha wabariye umugani umwe njya numva. Ntabwo abana baburaye. Ese ko bajya bakunda Kandi ndongera nkashimira Rujugiro ahari Imana ajya akurikira iyi channel. Ni umwana uba mu mabuye, ugira discipline. Ni umuntu amwe ati muzehe gutya na gutya, ntabwo ameze nk'abandi ngo ba sarupongo birirwa babungabunga nk'abantu babuze, nko kwa kundi umugore musiga mu rugo ugashituka yagiye akagutana abana. Twebwe ibyo yatsinze naremeye. Bitatu byagiyemo. Ariko nasanze mu rugo ari yaguze ngewe ikintu banyibiye kuri penaliti ebyiri. Yateye penaliti imwe, yateye eshatu. Yateye eshatu zijyamo. Oya, uriya musifuzi nawe gutera imwe nawe agatera indi, akajya mu akajya mu izamu. Ibyo ni ibyacu. Ako kiriya Yeba gikweto wari itari wambaye yose. Cya gikweto wari wambaye ntabwo cyari gutuma Ya utsinda. nkweto niyo yafashe igihugu, Rugagi. Nyine ni Rugagi, ariko ntabwo byari gutuma Ntiwanayambara, cyokoze wambaye inkweto zimwe z'abasaza bake zimeze Ngewe ikintu nabonye cyo z'abasogokuru. Icyo nabonye cyo, kubera ko yenda ari mwe mwari mwakiriye umukino uriya munsi, habayeho kwirwa ku kibuga. Wanakwigwa umva. Ku kibuga umunsi wose. Icyo cyambabaje. Yari yananiwe. Rujugiro yatwaye amafaranga, nananiwe, atwaye amafaranga. Utariye. Utari. Ntanariye, ntagize gute. Kubera iki ikipe itaguha icyo kurya kandi wari wageze ku kibuga mbere? Ntuzasebye umubyeyi wakubyaye. Rese we ni papa ni mama. Kandi uvuga ngo ni wari wariye. Nese hari umugabo ujya amuseka ujya ku rugamba akarya? Wajya Urwo urugamba urutsinze. Ujya urugamba urutsinze, byajya bihutuka kwa kundi ukajya bagasituka bakumenya umuto. Okay, wabyakiriye ute kuba umwaranganyije? Kunganya? Ikipe ya Rayon Sport ariyo yakiriye ndetse ikanganya na APR. Wari wajya kwa muganga ugacyora uruhinja rwa abandi babajyana mu rugo? Ibyo bintu bihuriye he? Biwe gute? APR yafude. Aya. Yamaye amafaranga, turanganye. Kandi noneho match ya nyuma tuzajya gukina twaratwaye igikombe, nta mufana uzinjira muri hanjye. Oya se kandi. Mu kwa gatanu. Wase kandi sakwe sakwe. Soma. Ngiye kanisomere. Wese ufite iki? Ushatse kuvuga ngo APR yatanze amafaranga kugira ngo ize kunganya na Rayon Sport? Ahubwo yagize Imana. None ikimbabaje, b'abanyamahanga bose yazanye, abashaje, abagize gute, nabo bavuga. Baciye mu Cyokoze, bigori. Baciye mu bigori bose, bajya baca muri za panya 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 panya, n'abanyasudani bamwirukanye. Ese ubundi bariya barakinaga cyangwa barabatoraguye mu mihanda? Oya, buriya APR bayita kirarika. Ngo bafite ngo bita ngo ba Mamadou Sy, ntibaratsinda habe n'igitego. Bose babirukanye. Utangiye kwivugira mwa, utangiye kwivugira. Ibihe? Ya APR. Cyokoze ndamutse ngiye kuba umwataka, nzatakira APR. None se? Amafaranga ya APR ifite, none ko na mbere reba ko nabaye akana gato. Ariko wambaye neza. Oya, ntabwo nakamba neza, Rayon Sport imeze neza, ikipe yasonye ba nyirayo. Ako Ikipe gashati tuye mu wambaye neza. Ese uvuga ngo ikipe yasubiranye ba nyirayo, ushatse kuvuga iki? Niyo mpamvu nanjye wampamagaye ngo mwaza kugusura iwawe mu rugo. APR ya Tropisi, ni ukuvuga ngo ngenzanye nkina ku 9, ndakina kuri Ikibazo kangahe? we ntabwo nkugira. Bwa ntabwo aribwo bukina. Reka mpamagare Rujugira azanga tuvugane. Rujugiro! Mwihorere. Agahinda ufite hazamuka kameze nka nyina wa muvumo. Rujugira ahubwo agiye kwiyahura, nicyo kibazo. We ntabwo yakwiyorora n'umwana uko uba mu Mavubi. Aho Mavubi ariko APR agahinda iri kumutera. Cyokoze yavuze ijambo rizima, yavuze ngo uriya mutoza perefite yavuze ngo yayitoza. Ukivuga umutoza kambe nicaye. Dore babagambanyi. Yego, n'umugambanyi ubu ngubu. Bagamba na APR. Ukivuga umutoza kambe. Rujugira, ndagushima. Rujugira yaravuze ati uzanye gatebe ukazana abakinnyi bose n'amashami batoza APR, ariko APR ni ikirariko. Abo se wowe ntabwo wayitoza? APR ntabwo wayitoza? Njye ntabwo nayitoza, amaso yanjye ntabwo ari muri APR, amaso yanjye n'ubururu n'umweru. Uri umurenge. Ni kwa Muvunyi, kwa ba Gagacondo Kwa mu ba Sadate. majyepfo iwacu, sitade. Sadate. Sitade se njye njya muri sitade? Wandi kwa Sadate. Simuzi. Munyakazi. Munyakazi. Eh. Uriya Munyakazi nta kibazo. Yisubiyeho. Nagize ngo ntabwo umuzi. Ndamuzi, n'umugabo nta kibazo. Baramushutse nawe yisubiramo. Yisubiyeho. Akanafite umugore ukunda Rayon Sport. Yego. Yego. Hanyuma nibyo nari kuvuga ati muranganya uriya munsi mwe mwahinze, uvuga ati no munsi Rayon Sport yatsinda 3. Twe turahinda, njye se ndi cyane, ngiye nkora muri kaburimbo, njye ndimo nahinga umuhanda, ni ibigori se, njye ni ibigori bigiye by'imashini bigo bacukura hariya. Umva wa mugabo, ndakwiyamye, uzi no kuwucuruza. Ndimo ndakubaza nkawe. Urambaza, umbaza gute uzana ibintu bidafite 12? Niwatashye wabareba uriya munsi. Wabareye gute se ko nariye Nyamagabe? Nariye Nyamagabe, baravuze ngo ihene yafashe mucoma nahindana Nyamagabe kwa Benayi Makuza. Shimira Benayi Makuza, sinatewe urinze perezida w'igihugu, ndamushimira. Isari. Nare kwa Benayi Makuza, amagaza adushimisha, ihene se ifata mucoma, Rujugiro arasinzira. Mugiye mu majyepfo nabwo mutaho wabareye. Siho tuvuka se? Niho tuvuka iwacu mu majyepfo. Ubundi neza umva Ndavuga wa ihuye. mugabo we, tuzi n'amateka. Rayon Sport yavukiye ku Magaju bitaga Marebe, bitaga Marebe. Rayon Sport yavukiye ku Magaju bitaga Marebe, niho yavukiye. Amarebe ni iki? Amarebe niyo bise Rayon Sport. Amarebe yari Amagaju. Umwami Rudahigwa, amaze kuza, tuza gukina i Nyanza tuvuye ku Magaju ari junior. Buriya Amagaju muyubahwe mu majyepfo. Manager, shimira sitari yacu, abajya mu majyepfo bose nabashimiye ku Mana. Niyo bitaga Amarebe, havamo Rayon Sport. Amagaju niyo ya mbere mu iki gihugu. Rayon Sport niyo yavuyemo Amarebe, niyo yavuyemo Amagaju. Buriya Amagaju ni junior Rayon Sport. Urazunguza umutwe utanazi uvutse ejo bundi. None se ari Rayon Sport n'Amagaju n'iki cyabanje? Habanje Amagaju akujya Rayon Sport. Rayon Ni ukuvuga ngo Sport Amagaju niyo yabyaye. Niyo bitaga Amarebe. Ni ukuvuga ngo nk'uko nakubyara, tuzi Nyanza dusanga ba bantu bavuka ahantu habi, bahita batwita Rayon Sport, tubatwita Amarebe, batwita Gase, batwita ibintu byose. Turaza dufata Kiyovu, tuyivana hariya, dufate ya kipe bitaga ngo Panthère, ufu. Mu bigori. Ni mu bigori. Noneho Panthère niyo APR yasimbuye Panthère. Ese ntabwo nari mbizi. APR nta buzima gatozi ifite. Buriya se? Zose ni ikipe za gisirikare. Urimo urabeshya. Yabeshye se? Nyirasangiye nawe, ikipe ya leta yose ya gisirikare nta buzima gatozi ifite. Muri APR nta mukinnyi wajya muri Amerika adaciye muri siporo, ntiyajya mu Bwongereza adaciye muri siporo. Rayon Sport ifite ni iy'abaturage. APR ni ikipe. Navuga ko ari muri Yego, hanyuma mugiye mu majyepfo ejo bundi ubwo muheruka mu majyepfo mwaratsinzwe i Huye. Twaratsinzwe. Njye nagiye mu rugo baranyakira, umwana wanjye yaranyakiriye. Wowe, ndi kuvuga ikipe Iyo yaratsinzwe. kipe yatsinzwe se? Ikipe ya Rayon. Irese yatsinzwe. Njyewe umwana nzakubita ubu nujya mu rugo ukagutuma birakure. Njyewe nagiye iwacu mu majyepfo. Ujya gusura umwana wawe. Si umwana wanjye, nanga kumukubita akanyafu byanguse buri kimwe. Umwana wanjye w'Amagaju, Amarebe, aramporera. Araguhorera. Ariko nawe urabyumva ko ari Nta mugani uzi. Ubundi baca umwami mu Kinyarwanda ngo inkende inyarwa munsi y'ikiraro igiti. Nta APR yajya mu majyepfo igakora amanota 3, nta gikombe izavura mu majyepfo, nta note na rimwe. Igifata Marine gusa yonyine na Sunrise, nta yindi. Ubu urahamya neza ko iki gikombe cya shampiyona ari icya Rayon Sport? Umupfu yarapfuye. Oya, ntabwo Igikombe nabyemera. cyaratashye. Kuki wa mugabo we? None se tujye kugerega muri retour? Sindari wawe. Kandi urabizi neza ko Uzabibona. Urabizi ko APR yaguze abandi bakinnyi. Retour, igikombe Yaraguze. cyamaze gutaha. Burya baca umugabo wabyaye aba yabyaye, umugore utabyaye aba ari ikirura nyine. Amafaranga nyine, iby'abapfu bigwa n'abapfumu. Gutoragura none ngo batoraguye ngo umukinnyi ngo nimba ngo ari ngo Kampala. None se kanywereke. Batoraguye Kampala. Uriya mukinnyi babitunze. Njyewe nagiye muri CAN, njya Tunisiya, habaye Kawembe, haba Jimmy Mulisa, habaho bita umuvandimwe Jimmy Gatete, urabyumva? Yego. Haba umusaza bita Eric Nshimiyimana. Mvuza buriya APR yari ikomeye. Hazagaho bita Kabange Twite. Za manga. Na Mbuyu Twite. Namwitwe ba niyo APR yari ikomeye. Naho ubu ngubu ni ibirere, ni ibimuga, baza bafite amashoke, bananiwe, baza mu Rwanda abakobwa bakabasura ati "Mwah." Ubaye nka wa muntu wabwiye Kenisi ati uriya mukinnyi mwazanye najya mu bakobwa b'i Kigali arahita arangira. Yahise amwirukana Kenisi. Buriya Kenisi avugisha ukuri. Na Mutabaruka. Kandi usuhuze Mutabaruka na Kenisi, ndabakunda cyane. Sinabareye bose. Shimira ino channel, cyangwa ni televiziyo cyane cyane. Ni channel Isano Media Entertainment. Isano Media Sado Entertainment. Media. Isano Media. Yubahwe. Rego, Abanyarwanda twese dufitanye isano. Isano. Mama Gomez nayo isano. Na Kenisi ayirebe. Buriya Kenisi ndamukunda. Kenisi ameze nka Murinyo. Yaciye agasuzuguro, babasifuzi bose bigwaga biba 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 upfu. Baragiye. Simbizi, uzababaza. Ese ninde wakundaga kwiba cyane? Ni ba bandi bose bamutete, bibira bamutetera, bibira bamutetera. Rwarutabura. Ntibice, ariko wowe ntiwambaje n'amazina y'abana banjye, ntiwambaje n'umugore wanjye ukuntu yitwa. Ko wambwiye se ngo ufite abagore benshi, ukagira abana benshi? Abagore benshi, abagore kabiri igihugu. Baza abana banjye, mubwire n'umugore wanjye. Umugore wawe yitwa nde? Yitwa Gikundiro. Baza abana banjye. Abana bawe, umwana ufite abana bangahe? Abana n'Imana yabampaye. Bangahe nyine? Bangahe? Mfite imfura ni umuganga, bamwita Eric Iradukunda. Na Gomez. Na Liliane. Navuga na Irera na Kade cya mbabarira. Abandi babibagiwe. Umunzanamo amagambo ugiye kuba umunaniza, zino mbwa zawe zimose amagambo zimokamoka. Zagiye. Amagambo Kanyombya aze tuvugane amagambo ankana. Ubundi wowe nta magambo ufite. Kikamonye Kamyombya ubwe Sendiri uzaza nangaha. Senderi. Isano na Kanyombya. Nzamubwira ambo dusoza ikiganiro. Noneho kino kiganiro tugisoze kugira tuzaza. Ntabwo ndasoza, ntabwo uraseza. Nanyweye agacupa kamwe. Bame n'agasosi mwe kamwe k'aba siporo. Karaza kuboneka, ariko dusoza ikiganiro kugira Uno mutipe rero yafunze umunwa, nawe mubaza ibigambo bibiri. Nanjye Ngo namusheragira. Ngo namushagira. Ntamugira sena. Reka nkwereke. Yambaye akagofero k'umukara, buriya ntacyo uri kubibonamo. Oya, ingofero yambaye aragira ngo noneho turazanye. Aca kuri polisi agize ubwoba. Nzi ko bagiye kunkwaka. Agira ngo aza oya, ntabwo bamukwata. Kandi noneho Ariko ukivuga Gikundiro, shimira polisi y'igihugu ukivuga igihe Gikundiro, umutekano mwiza. Mvuze Gikundiro, umumotari. Bahita bavuga ngo mugende. Umumotari ndamushimiye, shimira na polisi y'igihugu. Ariko polisi nayo iradusebye. Oya. Wapi Kiyovu, noneho Kiyovu ni ukwitabariza igihe kimbabaza. Omedi akunda umupira, ariko sha Kiyovu igiye kumusebya tutaba irarimbutse. Kiyovu Omedi buriya ni Rivenari, bazicwa kuri Rivenari. Ubwo abafana ba Kiyovu abari muri nocano begera Rivenari, barebe perezida w'umuvugizi wabo ajya yitwa nde? Ntago. Emedi. Bamwegere. Ikipe ifite amateka ikari ku mwanya wa nyuma. Emedi narabyaye, azi iwanjye mu rugo, niwe perezida w'Amavubi. Kandi nshimira abari bino cano dufashe Kiyovu, abari hanze y'igihugu bose twabaye isanduku, twabababariye. Abafana ba Kiyovu bari mu gahinda, kandi nibo bashusha shampiyona. Naho umujyi wa Kigali wo hahise Kigali, ibishingwe turabyishyura, nta kigenda. Polisi yo, polisi yo ni ukwirwa bagira amafaranga y'abantu barara akazi, bagira gute, bakavunika. Bindeba. Ibyo babita ngo sibindeba, abakinnyi bazana. Ntatsinda, ntatsinda. Byose. Nanganya. Byose. Naba uwa nyuma. Dore ngubu. Naba n'uwa mbere. Dore umva ibyo arimo kuvuga. Polisi ntibindeba. Ntibindeba gusa niza ahubwo bazayivane cyokoze polisi mu bakobwa, muri volleyball, ibintu byose nta mikino niho polisi nyemeye, naho ihombya abapolisi. Shima abapolisi bari mu kazi ka leta. Shima n'Abanyarwanda bose bajye bakunda polisi ahantu hose. Ariko Bese kumbaza, ndashaka kunywa n'agatanu. Kamera se? Wimerekeza utama itabi rigeza mu rugo. Kuri kamera. Ibi ni akamenda gatumura ko kamwe kangana kageza mu rugo. Se kandi niyo mpamvu watsinzwe bya bitego byose. None icya kabiri, Etincelles nayo ifite ibibazo iy'Abanyarwanda muri Etincelles. Mu makipe nanga, nanga Marine. Ijya kumanuka, APR igahita iyijugunyira n'ibisigarizwa, ikayijugunyira. Buriya mu makipe nanga mu Rwanda ni Marine yonyine. Uyangira Kandi iki? mbwira abantu. Marine uyangira iki? Za mpanga za APR. Ni impanga. Shawe imbaza ni abana ba APR. Marina se ntigipfa kudutsinda. Sha niba abagambanyi babi, kandi ikindi nshaka abantu b'Abanyacyangugu bose, ndatabariza Espoir igarutse mu cyiciro cya mbere. Abantu b'Igicumbi, Gicumbi igaruke mu Rwanda. Mbwira Gicumbi arebe mu mafaranga ahembwa ku mwezi na Cedric amutera inkunga, Gicumbi igaruke mu Rwanda. Ya nyama nubwo naziretse zabaga mu Rukomo, tuzamuka rwariya, ubwire Cedric abwire Gicumbi bazane Gicumbi. Ab'Icyangugu, mbwira perezida, visi perezida wa federasiyo azane Espoir. Abantu b'inyuma y'ishyamba barakonje, kandi perezida w'igihugu turamushimira ku Mana, amasitade arimo arayubaka. Niyo guciye mu ijambo. Perezida w'igihugu ni umuntu wagiye i Cyangugu ajya kwiyamamarizayo, ba bandi bamuvoma bajyagayo hanze y'igihugu bakamwamagana. Perezida w'igihugu abahe sitade tujye tujyayo. Kandi baramukora, nibo bama batuye perezida w'igihugu wacu Paul Kagame, Imana izamuha umugisha. Abaha agaciro n'ubundi baba muri Congo bafude. N'ubundi arakabaha n'ubundi. Njyewe mumugezeho n'ubundi Yarakaduhaye. Yarakaduhaye. Abantu b'Urusizi, abahe sitade. Ndabisabye abantu b'Urusizi. Babone stade. N'ubundi hari uwigeze kujya kwiyamamaza ngo n'abanze y'igihugu, undi ajya kwiyamamaza ngo azabaye ingurube, twanga kumutora, dutora perezida w'igihugu wacu. Wacu dukunda Umusaza twese. w'ikirenga. Tuzagutora twongeye ikipe wacu mu Ruhango, waduhaye sitade. Muzehe, umwanzi ukwangana akakuza umusamehe, ntakore ibyo Imana waduhaye. Tumuhe respect. Musaza. Umusaza. Muzehe, papa wacu, umwanzi ukwanga ntakore ibyo waduhaye, umwanzi uzakugendaho tuzamubabaza. Papa agomeze rwa Rutabura, baba Rusizi bafashe Espoir igaruke. Kiyovu yo urebe ukuntu bigenza, ni babandi bari hanze. Igikona mu bishokoro. Ndakwiyaniwe ituka. Mu bishokoro. Simbizi ibishokoro, ntabwo mbizi. Mu bishokoro. Uretse tubaze, ibishokoro ni iki? Ibishokoro sinzi guhinga, uzi guhinga n'uzi guhinga. Ibishokoro singira ngo ni bya bintu bifata gukera. Reka manze njye hanze, ndagaruka, manze, reka manze njye hanze. Urakoze cyane wamfura we. Ifa ziramenyana.